tubashimire uturere twawe mere y'inyaruguru inyaruguru ugicumbi cy'umuco inyaruguru ku ntebe y'abasizi inyaruguru mubi nyaruguru indashyikirwa n'iryo zina ritubereye ni mu gihe ryaraduhamye kandi imihigo turayikomeje umuco ukorera ku mihigo mu Rwanda ushinze imizi mu karere ka Nyaruguru buri mwaka w'imihigo imihigo iteza imbere umuturage haba mu bukungu imibereho myiza ndetse no kwimakaza imiyoborere myiza imubereye birakorwa kandi ntabwo imaze guterwa irashimishije nubwo urugendo rugihari uyu mwaka w'imihigo wa 2022-2021 imihigo yawe ireshejwe akarere ka Nyaruguru kari kaize imihigo 94 yiganjemo cyane izamura umuturage hatibagiwe iy'ubukungu ndetse n'imiyoborere myiza umuturage ku isonga mu kuyigiramo uruhare rutaziguye kandi yose izimuteza imbere mu mpande zose reka imihigo tuyese neza kandi ku gihe kuko ubufatanye buraturanga abajyanama b'akarere ka Nyaruguru uruhare rwabo rutaziguye uyu mwaka rwaje ku isonga maze binyuze mu nteko z'abaturage bafasha mu guhiga imihigo ibereye aho bahagarariye bikomereza no mu kuyemeza mu nama njyanama maze umunsi ku wundi bakakurikirana ishyirwa mu bikorwa ryayo binyuze muri njyanama wiki n'ahandi abafatanyabikorwa bibumbiye muri jafu ya Nyaruguru uyu mwaka bahize kuba ku isonga mu bikorwa biteza imbere muturage maze bagira uruhare rukomeye mu mihigo y'uyu mwaka 2022-2021 aha batanze amafumbire mu kuzamura ubuhinzi baca amatarasi y'indinganire batanga inka muri gahunda ya gira inka munyarwanda batanga ibikoresho ngo urubyiruko ruhanga imirimo bubaka amashuri ngo abana bige by'agahebuzo bafasha mu guhangana n'ibibazo byugarije imibereho myiza y'abaturage human security issues bubaka poste de sante ng'ubuzima buzira umuze bafasha mu gutanga ubwisungane mu kwivuza naho mu miyoborere myiza abafatanyabikorwa bo muri jafu indashyikirwa bafasha muri gahunda ya ndi umunyarwanda mereye ku bukungu buhatse iterambere ry'akarere ka Nyaruguru ubuhinzi bwashyizwe imbere maze bya bihingwa biberanye n'akarere ka Nyaruguru byari by'ibishyimbo ibigori ibirayi ndetse n'ingano bihigwa guhingwa kijyambere ngo bitungwe abahinzi ariko basagurire n'amasoko ibi byatumye hahigwa gukoresha imvaruganda ndetse n'imbuto y'indobanure bigahingwa habanje kurwanya ubusharire hifashishwagara ngo ubusharire butaye imbogamizi mu kurumbura ubutaka bwa Nyaruguru duhinga kuri hegitari 108 ubu tuvugana izo hegitari zose zihinzaho ibigori turateganya kubona tone 5 n'ibice 5 kuri hegitari mu byukuri urumva ko turateganya kuzabona umusaruro uri hejuru ya toni 500 iyo duje ubutaka na wa muntu udakunda guhinga na wa muntu utarubizi ahita agendera ku bandi nk'urugero iwacu kurumbya nikosa duhanira umuntu muri cooperative uko uburebure bw'umuhembezo bungana niko n'umusaruro ugenda ukahagera uyu mpembezo kandi urabibona metero hagati ya metero ebyiri n'enye yari metero enye urumva se kimwe n'uwasaruro metero imwe n'usaruro metero ubwo urumva ko umusaruro ntabwo byangana byongera mu kuko kuri R ubu tugeze ku hagati y'ibiro 55 na 60 kuri R imwe amaterasi yakomeze gucibwa ngo isuri hashwe ubu hegitari 170 za ya misozi iteretse nk'amitemeri zimaze gutambagizwa amaterasi y'indinganire ibi kandi byananyanye no gukora amaterasi yikora buhoro buhoro progressive terraces kuri hegitari 122 abaturage bavuga ibyiza by'aya materasi kuko noneho bagiye kujya beza 100% ibitabagaho mbere baduha imvaruganda baduha ibirayi nk'uburyo nk'umuntu umurenge wa Rusenge niwe murenge wa Rukenye muri no muri kano karere ka Nyaruguru ariko nawe niwe ugiye kuba wa mbere rese niba umuntu baramutereye nka hegitari umusaruro mwinshi uva mu bishanga byatunganyijwe mbere ni watumye tuguma mu ngamba zo gutunganya n'ibisigaye ngo inzara y'imwe icumbi mu karere ka Nyaruguru Burundu uyu mwaka hegitari 40 zaratunganyijwe ku kigero k'100% ndetse ubirayi byahinzwemo abaturage byafashe kwivana mu bukene mu guhangana n'impeshyi ngo inshuro 3 mu mwaka zihingwe nta nkomyi hegitari 20 zo mu karere ka Nyaruguru zaravomerewe muri uyu mwaka w'imihigo wa 2022-2021 abaturage bahinga imboga abandi bavomera utubande maze umusaruro uriyongera cyane mu gufata neza umusaruro w'ibigori uyu mwaka kuba ku bwanikiro bw'ibigori bubiri ngo umusaruro ufatwe neza urindwe uruhumbu maze isoko riboneke twabikaga umusaruro umwe undi bakabutana mu rugo umwe wagendaga wangirika
ariko uyu munsi nubwo utaraba wose kubera udahagije ubwanikiro ariko nibura umwishi ushobo tuwushyira mu bwanikiro kwa musumusaruro wacu ugafatwa neza ntihagire uwa ibihingwa ngengabukungu byakomeje kwimakazwa muri iyi mihigo ndetse amatevize akomeza kwiyongera maze kawa n'icyayi bihigwa kubyaza umusaruro ijana ku ijana singomba kubura mituweli singomba kubura igitenge cyo kwambara usige nambara nange igitenge numva nshaka nambara urukweto numva nshaka kane niguriye ntagombye kubangamira umutware wanjye mu guteza imbere ubworozi uyu mwaka mu karere ka Nyaruguru hahizwe gutera inkintanga kugira ngo avugurwe ubworozi ariko kandi n'inyana zavutse zirabarurwa ibi byarakozwe maze inka zisaga 3000 ziterwa intanga inyana 137 zavutse zirabarurwa nka yararinze irinde turamuhamagara rwose abyumva vuba ahitaza dutera intanga tugize amahirwe rero byara inyana turabashimira rero mukomeze kuyiteho iyi ni inka nziza muyiha amazi muyiha ubwatsi kugira abatunga nayo ikwiye mu bworozi kandi byanagendanye no guteza imbere ubworozi bw'amatungo magufi aho uyu mwaka mu karere ka Nyaruguru ingurube ndetse n'inkoko zahawe amatsinda y'urubyiruko n'abagore ngo biteze imbere mu guteza imbere ishoramari mu karere ka Nyaruguru guhanga imirimo idashingiye ku buhinzi byarakozwe maze imirimo ibyara inyungu 400,000 iratangwa mu karere ka Nyaruguru binyuze mu mishinga minini minini yakozwe mu karere ka Nyaruguru irimo nko kubaka kaburimbo kubaka ibitaro bya munini ndetse no kubaka amashuri ibi kandi byanajyananye no guhura urubyiruko ibikoresho aho urubyiruko rwahaye ibikoresho rwihangira imirimo binyuze mu myuga bizi undo mutayeri ndabona isabune nkabona amavuta murare yaragarutse rwose ndakora niteze imbere iyo ndoze ikabutura yanjye ndayigurisha nkabona amafaranga aya masaha ndadoda ikanzu umukiriya akanyishyura gahunda ya ejo heza irimakazwa ibyatumye abaturage bizigama asaga 300,000 zizabafasha mu kwiteganyiriza ejo heza habo hazaza mu guteza imbere ibikorwa remezo akarere ka Nyaruguru kari kiyemeje kuzakomeza kubungabunga imihanda ariko kandi n'imihanda y'indi migenderano yoroshya ubuhahirane bw'akarere ka Nyaruguru igatezwa imbere haize ku muhanda wa Fida Road uva ku munini ujya Remera ya Busanze uzakora kugero cya 50%. Imirimo yabo uyu munsi igezwe heza kugira ngo abaturage bagezweho kaburimbo iciriritse maze bahahirane koko amatema abiri ryabiri ryasimbuka n'Akagera uyu mwaka yarubatswe kugero cy'100%, maze ubuhahirane butezwe imbere abasabaga kujya kuzenguruka mu karere ka Huye ngo bagaruke muri Nyaruguru uyu munsi barishimira iteme ry'Akagera bubakiwe ibituma uyu munsi umurenge wa Ngera uri nyabagendwa impande zose kandi tuzi uko nk'ibi bidashoboka inahangaha ariko twagiye kubona tubona barabikubakiye rwose n'iteme ryiza byaradushimishije cyane n'umuntu nk'ifumbire yatubura yije nta modoka yashoboraga kunyura ahangaha usibye natura ari nk'abantu twa dufite ibikorwa byo guteka nk'amakara umuntu afite nk'ishyamba ugasanga imodoka yazaga gutwara amakara iyatwara nk'aha hafi yagombaga kuzenguruka ikazajya hano ikongera igasubira ariko ubu noneho tuzajya inyura hano ikata yihuta ikatugera hano hafi kugerwaho n'amazi meza mu karere ka Nyaruguru ntibikiri umugana ahubwo byabaye impambo uyu mwaka w'imihigo amazi meza akomeje gukwirakwizwa hirya no hino mu karere ka Nyaruguru ibi byatumye muri uyu mwaka umuyoboro wa 13.3 uhuza Kivu na Nyabimata wubakwa kugira ngo abaturage batuye muri uwo muhora bahabwe amazi meza ibi kandi byanajyanye na ubukangurambaga bucishikariza abaturage gukomeza kujyana amazi meza mu ngo zabo maze imiryango 231 igeza amazi meza mu ngo zabo indi 632 yegerezwa amarobine ngo abashe kuvoma hafi yabo ikintu byadufashijeho cya mbere twanywaga amazi atagira isuku ubwo ugasanga abana barwaye impiswi n'abakuru nuko kandi nayo ubwayo kuyabona byaratugoraga kuko twayakuraga kure ariko aho tuyaboneye ubu ngubu rwose abantu barakaraba abana baranywa amazi meza nta kibazo gihari mu kurengera ibidukikije akarere ka Nyaruguru gasanzwe ari isoko rikomoka ku mashyamba uyu mwaka w'imihigo ayo mashyamba yahizwe kuvugururwa kugira ngo amashyamba akomeze gutezwa imbere maze muri uyu mwaka hegitari 212 z'amashyamba zirasazurwa ibigerwaho ku kigero cy'100%. Mu guteza imbere ubuzima mu karere ka Nyaruguru twahize ko ubuzima buzira umuze buba isoko y'amajyambere ku baturage b'indashyikirwa batuye mu karere ka Nyaruguru ibi byatumye muri uyu mwaka w'imihigo akarere ka Nyaruguru kiyemeza ko abaturage bapimwa indwara zitandura NCDS
Icyorezo cya COVID-19 kibasiye u Rwanda n'isi muri rusange. Mu ndashyirwa za Nyaruguru muri uyu mwaka w'imihigo hahizwe ko bagomba kugihashya 100%. Ibi byatumye hashyirwaho ibikorwa remezo bifasha mu kubungabunga ubuzima ariko harwanywa icyorezo cya COVID-19. Amagenzura akomeza kugenda akorwa kugira ngo commande poste yabo y'akarere ka Nyaruguru ndetse n'iz'imirenge hirya no hino zikore neza maze icyorezo cya COVID gihashywe. Mu gukomeza guteza imbere ibikorwa remezo byo mu buzima, uyu mwaka w'imihigo poste de santé eshatu zarubatswe. Impendokezanye nuko abaturage bazajya bivuriza hafi badakoze urugendo rurero. Kuva hano tujya ku ivuriro twagendaga amasaha abiri, ariko ubu ngubu bibaye byiza kuko ivuriro ryatwegereye. Utabashaga kujya kurazajya ivuriza hafi. Impenduka nuko tuzatwivuriza hafi. Kuva hano tugira inyombye byatuvunaga cyane. Cyane cyane nk'iyo tubaga dufite nk'umubyeyi, hari igihe twafataga nk'umubyeyi utwite. Igihe cyo kubyara kigeze kumugeza imyenda bikatubira ikibazo. Ariko nyakubahwa muyobozi hano rana ni hafi cyane bizatworohera cyane. Abaturage b'umurenge wa Mata kuri Centre de Santé ya Nyamyumbu uyu munsi barishimira cyane ko barimo babyarira hafi yabo. Ibivuga nyuma yo kubakwa maternity igezweho kandi nziza ugeranyije niyo bari bafite yari nto cyane kandi itari yujuje ibisabwa. Hano hari isanzuye neza cyane. Ahantu twabyariraga isanzwe hari hato cyane. Ubwisungane mu kwivuza uyu mwaka ntago bikiri byo guhatiriza abaturage. Bu bwabo bamaze kumenya neza akamaro k'ubwisungane mu kwivuza. Ibitumye mu myaka itanu ishize aho akarere ka Nyaruguru kabaga kari ku kigero cya 60%, uyu mwaka akarere kesheje umuhigo kari ku kigero cya 99%. Agashya kazwi nka Bikore Kare ngereyo ntavunitse ni kamwe mu buryo bwifashijwe mu gutanga ubwisungane mu kwivuza. Umuturage agomba kwishyura mituweli. Kwagiye tugabajyamo inshuro 10 abaturage tukagira registre muri buri mudugudu. Umuturage akajya yizigama ashingiye ku bushobozi afite kugira ngo azarangize kwishyura mituweli bitamugoye kandi atayishyuriye icyarimwe. Mituweli muzi ko itangirana n'itariki ya mbere kwezi kwa 7. Twatangiye umwaka w'ingengo y'imari mituweli de sante abaturage bose batuye akagari ka Muhambara biyishyurira bararangije kwishyura mituweli. Imari uzatangira ku itariki ya mbere kwezi kwa 7 nayo mituweli abaturage barangije kwishyura ku itariki ya 30 z'ukwezi kwa 4. Abajyanama b'ubuzima bo mu karere ka Nyaruguru nibo bafashe iya mbere bafasha abaturage kugera kuri serivisi z'ubuzima zirinda abana bari munsi y'imyaka 5 kugwingira no kugira mu mirire mibi. Nahuje ababyeyi bagize abana hano twakurikiranye bafite imirire mibi, nabazanye hano bakora agatsinda. Iryo tsinda ababyeyi bamfashije gushaka izina turyita ukundwa na bose. Ahanini kenshi njye nabikoze kugira ngo nkomeze nkurikirane abo bana bagize imirire mibi, hatoya batazajya muri komino tugasanga ntago menye uko etat nutritionnel yabo imeze. Mukomeza kandi gufasha abana bari munsi y'imyaka 5 kugira ibanze ryiza ry'ubuzima bwabo. Uyu mwaka w'imihigo hubatswe ECD imwe mu murenge wa Ngera ifasha abaturage kubona ahantu barerera abana babo batoya ngo bagire ibanze ryiza mu mirerere yabo. Umwana yatangiye kwiga hakiri kare, mu by'ukuri bifite icyo bimumarira mu buzima bwe bw'ishuri buri imbere. Umusaruro nyamusaruro dutegereje ni ukubona abana bavuyemo bagakomeza bakazamuka. Mu kuzamura uburezi mu karere ka Nyaruguru uyu mwaka w'imihigo usize akarere ka Nyaruguru kari indashyikirwa mu kubaka ibyumba by'amashuri n'ubwiherero bifasha abanyeshuri kugabanya ubucucike ndetse no kwiga neza. Uyu mwaka w'imihigo ibyumba 540 byarubatswe maze ubwiherero 750 nabwo burubakwa kwa ayo mashuri kugira ngo bifashe abanyeshuri kwimakaza isuku. Uyu mwaka w'imihigo kandi urangiye akarere ka Nyaruguru gafite ibigo by'amashuri 8 bishya byubatswe muri ibyumba by'amashuri byubatswe muri uyu mwaka. Iri shuri rigizwe n'ibyumba 9 na biro y'umuyobozi ya 10. Ni ishuri ryagiye ahantu wabonaga ko abana bigaga baturuka kure, kuko bigaga kuri ecole primaire Rusenge. Kuva hano ujyayo ngereranije ni kilometero 5 nabura. Beranye n'igihe cya viziyo tugezemo twebwe twiga twarambikaga ibuye hasi. Iri shuri rirashimishije cyane, barakoropa, nta myanda ihari, umwana uko yaje asa niho atahasa. Uburezi kandi bwanajyanye no gukomeza gukangurira abanyeshuri kugana ishuri, abataye amashuri bayasubizwamo ndetse abanyeshuri hahigwa ko bakomeza kwiga neza kandi bigerwaho 100%. Abaturage bakuze 2250 nibo bigishije gusoma, kwandika no kubara hirya no hino mu karere ka Nyaruguru. Uyu munsi bakaba binjiranye n'abandi mu iterambere rirambye bafite ubumenyi bamaze kujijuka.
Mwiterambere ry'indashyirwa za Nyaruguru twahize kuzamukira hamwe nta usigaye inyuma. Mu kubigeraho gahunda ya VUP yabaye umurongo mwiza uhamye, maze abasaga 2,500 bakora iminsi 72 ndetse bagahembwa mu minsi 10 barangije imibyizi yabo. Ibi byatumye biteza imbere binyuze muri imirimo y'amaboko. Abafite imishinga myiza kandi nabo uyu mwaka w'imihigo 176 bahawe miliyoni zisaga 36 ngo imishinga yabo ifashe imiryango yabo gutera imbere. Mu gufasha abatishoboye, Akarere ka Nyarugumigo y'uyu mwaka kari kahize gutanga gahunda ya Girinka Munyarwanda igakomeza kugenda zigera ku batishoboye kugira ngo nabo bakamirwe. Umwaka w'imihigo urangiye inka 850 zitanzwe muri gahunda ya Girinka Munyarwanda. Urubyiruko ruvuga mu miryango mu cyiciro cya mbere nabo rwahawe amahirwe maze rujya mu mashuri rwigishwa imyuga ndetse ruhabwa ibikoresho kugira ngo rukomeze rwiteze imbere binyuze mu myuga bize. Abatishoboye barakutse Jenoside yakorewe Abatutsi batagira aho baba, imiryango 17 yo mu Karere ka Nyaruguru yatujwe neza itandukana burundu no gucumbika cyangwa kuvirwa kuba baga mu nzu zishaje. Inzu rwose barashimye. Narashimye. Imana yamwishimye, narashimye. Ati ubuhono noho ni n'ubusho rwose. Yamaye iburiri bwiza, ndaryama neza. Ati wakoze, atagushimira. Nabo ngo batarama n'indi. Abana bari mu bigo by'inzererezi basubije mu miryango yabo, maze uyu munsi batangiye gufatanya n'abandi kubaka urwa babyaye bari mu mashuri kugira ngo bongere ubumenyi. Gutanga amashanyarazi byarakomeje muri umwaka w'imihigo, maze imiryango 3,000 igezweho amashanyarazi itandukana burundu n'umwijima, ahubwo aya mashanyarazi abafasha mu kwihangira imirimo no kwiteza imbere. Abari batuye mu manegeka muri uyu mwaka w'imihigo bayavanywemo kugira ngo bature heza batazahura n'impanuka izo ari zo zose zaturuka aho batuye. Naho mu guhangana n'ingorane zugaje imibereho myiza y'abaturage, abari bafite inzu zitameze neza barasaniwe inzu zijya ku kigero cyiza, kandi uyu munsi nabo barashima. Abaturage bakomeje guhabwa ubutabera, aho imanza zabaye itegeko zarangijwe burundu, ndetse abaturage hifashishijwe abunzi bagahabwa ubutabera bwunga. Akagari n'umudugudu ntangarugero biza gufasha mu gukomeza guteza imbere imiturire myiza mu baturage, ariko kandi no kwishakamo ibisubizo. Uyu munsi akagari ntangarugero gafite ibipimo 39, abagatuye bemeza ko byabagiriye umumaro cyane ko uyu munsi babayeho neza ugereranyije n'uko byabimeze mu minsi yo hambere. Kimeze neza, igikoni cy'umudugudu kirakora muri uyu mudugudu wacu wa Gisozi, kandi kizakomeza gukora kugira ngo ibintu birusheho kugenda neza. Ikayi y'umudugudu ikayuzuzwa neza, ndetse n'igitabo n'ikayi y'abinjira n'abasohoka. Ikindi ni ugushyira mu bikorwa ingamba zo kwita ku buhinzi n'ubworozi. Ibyo nabyo turabikora neza, kandi ibintu bikarushaho kugenda neza. Ubuyobozi bwacu bw'umudugudu turabinyangamugayo. Imihigo y'Akarere ka Nyaruguru igurishije uyu munsi kuba indashyikirwa mu mihigo byabaye intego. Gusa intambwe iracyari ndende, ariko imbaraga zirahari, ubushake bw'umuturage ku isonga, ubuyobozi bukaba hafi, maze umufatanyabikorwa kunganira. Indashyikirwa za Nyaruguru, igicumbi cy'impinduka nziza.